Ibi ngibi tugiye kuganiraho uyu mwaka, kuko ni intego twihaye nka minisiteri cyangwa se National Archives, kugira ngo buri mwaka tuzajya duhora twungurana ubumenyi muri iyi domaine dukoramo, kuko ikigaragara ni uko hagenda habaho impinduka zitandukanye mu mirimo dukora cyangwa se dushinzwe, ugasanga abakozi bagenda bahindagurika umunsi ku wundi, bigatuma abo twahuguye umwaka ushize atari bo bakiri muri ya myanya, bigasa naho twongeye gutangira. Biba ngombwa ko tugomba kuzajya twungurana ubumenyi, nanone usubiye muri wa mwanya nawe akagira icyo aheraho kugira ngo arushe gukomereza aho mugenzi we yaba yaragarukiye. Iyo niyo mpamvu y'uyu mwaka. Mwavuga ati: "Se kubera iki Archive Nationale ihugura abanyamabanga?" Mu by'ukuri Archive Nationale ifite inshingano zo guhugura ibyiciro byose bitandukanye bijyanye n'abantu bakora mu kubungabunga inyandiko. Bivuga ko ubunyamabanga rusange bufite aho buhuriye by'umwihariko na Archive Nationale. Nibyo nshaka kuvuga mu magambo make. Wenda umuyobozi, umushyitsi mukuru, araza kubitubwira neza. Nuko burya inyandiko iravuka, igakura, ikabikwa. Ahangaha muri iyi phase turimo uyu munsi ni muri cya cyiciro cya mbere cy'aho inyandiko ivuka. Donc iyo uvuga kuvuga ko inyandiko ni inyandiko iba produit cyangwa se yandikwa uwo munsi, igatangira gusirikira mu nzego zitandukanye dukoramo twese abari ahangaha. Kurya inyandiko iyo ivutse, iyo ya nyandiko idafashwe neza, iyo ya nyandiko itabungabunzwe neza, iyo nyandiko ushinzwe kuyitaho atayifashe neza, bituma na wa wundi witwa mu archiviste wari witegereje itazamugeraho, kuko yangirikira hahandi mu ikubitiro cyangwa se mu itangiro ryayo, bigatuma itagera aho yakagombye kugera. Bivuge ko imirimo dukora igenda yuzuzanya. Hari icyiciro dukoramo nk'abanyamabanga rusange, twava aho ngaho tukazihererekanya, tukazigeza ahandi hantu, zikajya ahandi hantu kugira ngo noneho zishobore gukorerwa ubushakashatsi. Bivuga ko inyandiko ubundi zigira ibyiciro bitatu: hari inyandiko nshya, hari inyandiko mberabyombi, hari n'inyandiko zishyinguwe burundu. Aha ngaha turi mu cyiciro cya mbere cy'inyandiko nshya, izo twakira buri munsi, izo duhererekanya buri munsi, izo dukurikirana buri munsi. Iki ni cyo cyiciro noneho cy'ibanze, kuko ubunyamabanga rusange bw'ikigo niwo mutima w'ikigo, kuko iyo bukoze neza, iyo bwakiriye, butanze serivisi neza, bituma n'ikigo kigira isura nziza. Icyo cyo twifuje kugira ngo twungurane ubumenyi muri uyu mwaka, kugira ngo abanyamabanga bacu mu nzego zitandukanye za leta bashobore kugira imikorere myiza kandi imwe, kugira ngo inyandiko zibageraho n'aho zigomba kujya zihagere neza hatarimo imbogamizi.